Imbaraga urubyiruko leta ifashamo nk'abana biga imyuga y'amezi 6, hari igihe. Yewe, mbona muri iki gihe aho u Rwanda rugeze na ubumenyingiro ni amasomo meza cyane ku rubyiruko, kubera ko rutanga umurimo. Icyo ni cyo cya mbere. Umwana iyo arangije amasomo y'ubumenyingiro ntashobora gupfa kugenda ngo apfapfane, ntabwo yabura icyo akora. Ibijyanye n'ubumenyingiro bigufasha mu kuba utakwicara mu rugo. Nk'ubu ngubu hari abantu benshi bize ibindi bitandukanye babura akazi, cyangwa se kubera ko ukaba utabikora kubera ko ntabwo wari warangiza kaminuza. Ariko iyo urangije segonderi ufite profit nyinshi zo kuba wahita ujya mu kazi. Nk'ubu ngubu umuntu arakora akaba.